Nyiringanzo numwanya mwiza wo kuvuga amateka y'imbitse y'abahanzi bo hambere. Dusigasira ibyo basize kugira ngo bitazimira. Yemwe mwe mubitse ubwenge nimuhaguruke mumurike inzira iboneye. Abahanzi bo hambere nibubahwe bahabwa agaciro. Sinzongera kubona ibyejo kuko ntabwo bizagaruka. Turaganira n'umuhanzi umwari Fani. Yaririmbye indirimbo nyinshi nziza, hari izo wabaramenye, hari izo utaba waramenye. Ariko uyu munsi turi kumwe nawe. Ni umugisha ukomeye cyane guhura na Nyiringanzo. Nitwa Bisangwa Nganji Benjamin. Ndirimbe, ndirimbe. Uyu munsi rero namusuye nageze iwe. Muraho neza mubyeyi. Muraho namwe karibu, twishimiye kubabona. Yee, natwe turishimye cyane. Yego. Ni kenshi nifuje guhura nawe mu biganiro byinshi twagiye dukora. Nko mu bantu batanu ba mbere nahise ngutekerezaho, ariko nkubonye tugeze mu bahanzi bagera muri magana. Ndabizi, ariko byaturutse ku mpamvu zitamvuyeho nanjye. Naje kuba nagize ikibazo njya hanze kwivuza. Ngarutse nza rero ntaragira mbese imbaraga zo kuba nagira n'ubundi baza kuyo mutansanga wenda mu rugo, ntabwo byari gushoboka. Kandi mbiseguye uko nabarindije iki gihe cyose. Ntabwo twakurenganya rwose, nimubindenga nyiriza ariko nyine nibyo nababwiraga nti nimungaye gutinda ntimuzangaye guhera. Ubwo rero nanjye nishimiye yuko wageze aho mu gihe ubone umwanya ukampamagara ukambwira uti noneho uyu munsi dushobora kubonana. Mubyeyi, ndabishimye nabyo. Yego rwose. Yego. Kenshi twagiye dukora ibiganiro bitandukanye, ariko ugasanga turi kuganira n'umuryango umuhanzi, kuko umuhanzi atariho. N'umugisha rero kuko turi kuganira nawe mubyeyi. Tugiye gutangira rero, ndagira ngo dutangire tumenye. Ubwo turatangira ku mazina, kuko abantu bazi umwari Fani, wenda ushobora gusanga atariyo mazina y'ukuri. Ariko niyo. Niyo da, nta zina ry'ubuhanzi ngira, kuko ntabwo njya nibaza ko ndi umuntu. Uriya abantu bagira amazina bafashe ni abantu nyine baba ari abasitari. Ariko njyewe mba nari umusitari, nkora ndi umubyeyi, ndi umwari nyine nk'uko barinyise. Yego. Urumva Fani, Fani ko Fani ko hari abantu benshi bakunze guhina umwari Epifani. Yeah. Urumva rero ibyo byo muri kiliziya ya Gatolika. Ni Epifani. Epifani. Si Janvier rwose. Wumve ko njyewe najyaga narinzi ko ari abantu benshi bitwa ba Fani. Usanga bitwa ari ba Francoise, ba Francine. Na. Njye ni Epifani. Si Janvier Epifani. Fani inariho koko. Mutagatifu. Icyo ngicyo cyo nacyo ni ikintu ntumenye ntarinzi. Voilà. Oya ni uko nguko. Aha ngaha rero umuntu ashobora kwibaza ngo wavutse ryari. Voilà, ibyo bintu ariko si kuko ni kera ku buryo ubaza nabyo nibuka. Ntabyo yibuka mama. Oya. Iyo ugeze ahantu utagicana buji ya buya anniversaire burya ntabwo babibuka imyaka. Ntutakifeta se. Voilà. Icyo nakubwira naho navukiye, uko nakuze. Nkaba ndi umunyakigali rwose kavukire. Ariko ubundi iwacu mu by'ukuri usibye ko naho ni hano i Bumbogo. I Bumbogo aho bita mu Ngara z'Iminyinya. Ubu niho habaye mu Ngara z'Iminyinya. Niyo mpamvu byumva muri ya ndirimbo nyine
Irahari ivuga wacu bumbogo mu ngara z'iminyinyi. Yawe nayo. Yego. Nuko ni hari bumbogo ariko nkaba narakuriye hanga I Kigali nyine hano wacu naha hakurya Nyarurama. Ah. Yego. Nyarurama. Umuntu ashobora kwibaza rero ngo umuntu wise umwari. Epiphany umwari noneho by'umwari ko ubwo ndashaka kuvuga ngo ni mwene umwari ndi mwene Fruma na Mukankuranga nkaba ntabwo bakiriho oya rwose go nta bakibaho ari mama nta ari data ntawe Frema kandi yashize igihe kinini yego urumva ubwo kubera ko tuba dushaka kumenya umuhanzi none tukamuhera mu bwana wavukiye aho ngaho hani bumbogo ndumva twarajyaga tuvukira mu bitaro by'i Rwamagana niba ntibeshya cyo mama yambwiye mpamvu ubwo nayo nakumenyesha wowe wavutse materinete zaraje ntabwo ari byane byo mu bikari biranashoboka ko wenda n'igihe wavukaga bwari ubushobozi bw'ababyeyi ubona ko bishobora kuba ari wenda rwa rugo rwiza rwose ndabishima Imana nkurikije amateka yo kwa basogokuru ndumva ari amateka mbese ndumva bari bifite mu buryo bwa kera bari abatunzi bari basogokuru byara mama nta muntu utamuzi kuko ni ibintu nyine ariko ayo se amateka yanjye njyenyine naya bose nkubona nabaho nyine namumenyeje ubundi foto y'inyikura kuri internet sogokuru wawe yego rwose basoma ingera nta muntu utabumuzi ibyo zina ko numva ndizi kwa basoma twaragaho ubwana cyambwe niho hose zarebero zahe hose akaba yari twaga basoma ingera rero akaba ari ubyara mama data nawe akaba yaratwaye ahibumbogo nyine bose barabatware ndumva ndibaza ko ariko byari cyangwa data yari sur chef nanubwo yari chef ngira ngo yari hano bibumbogo ni wa hatwaye nziko nta utazi kwa Furuma wa hakurya ibumbogo aba ndu wa gatandatu mu butuvukana ngibyo hanyuma sogokuru akabwo kwa mama niwe basoma ingera sogokuru byara data akaba semudogo basimpunga ndabazi nyine bo ariko byose ngiye mbimenyeje ubundi urumva kuko amateka yacu nta muntu utazi ukuru utafite nyogosenge utagira umuntu ukubwira amateka nk'ubu nkubwiye ko basoma ingera namubonye kuri internet bwa mbere niwe bucurwa yego reka nyuma yanjye hari abana banera baniwe niwe mukobwa wa mbere twavutse tura iya ngiye umukobwa mukuru yego ubwo none haraba hari bakiriho baracyari ndashima Imana mfite murumuna wanjye umwe mfite n'abasaza banjye rero batatu abandi bose nyine noneho reka amashuri abanza amashuri abanza ngewe hano hano bitaga kuri lise ya Kigali hano abagabo bikira bitwaga ba Serigerida ngivyo naho ngaho sa no kuyacamo nyine ndagenda nkuko bibaho nyine kugenda nyine ukava mu gihugu urumva rugize mu kangahe abanza ngo ni muri abanza nabanje muri abanza hari ibumbogo oya ibumbogo sara nabo rugize mu mazo ya ni hano ku aha kuba bikira bo senda niko bahita kuri se hano hafi yo kuri se yashika no abona twambaraga uniforme ya kai ishati y'umweru n'ijipo ya nibyo ngibyo rero ariko nabyo nza kubivamo ko nagiye haje kuba amateka tari meza cyane bituma mva mu gihugu ndigendera rero wavuye mu navuye mu Rwanda ngi Burundi ariko nkajya nzinuda harukuntu hari butarugenda ukagera hafi y'umupaka ukanyura mu mazi ukagi Burundi nuko ngi Burundi muhe mwaka nagiye Burundi muri
Gambere nji Burundi nagiye muri 17 sibyo mirongo irindwi wenyine njyenyine rwose wari ukiri mutoya wigaga secondaire wanganaga gute ubwo amashuri yari yahagaze nyine kuko tugiye mu mateka y'ibyo ngibyo nta muntu wazabivamo n'ibirebire bitarabaho ndabizi ndagenda rero shituma kuko nagomba kuba mvuye ahangaha ngiye ndagenda nji Burundi ariko byayo ndibyo kuba ugifite ubwana mu mutwe nkajya nkumbura iwacu ngongera nkanyura muri ayo mazi nkagaruka ababyeyi baba basigaye no we bari we bari bahari noneho nkajya nyura mu mazi nyine urumva ukagira ugira hariya ku mupaka ukanyura muri ayo mazi ukagira butare utarukazatega iyo modoka nyine ukazaza ikigali ntihagire ubimenye ko wari urubyiruko ukiri mutoya hari benshi ariko babikoraga nuko ari ibintu bitazwi ubanza ari nanjye wa mbere ubivuze kuko ntabwo nibaza ko abo twabikoranaga benshi ndibaza ko batakiriho cyangwa niba hari ukiriho wenda ubwo azambwira kuko hari uwo mperutse gushakisha kuri ikoranabuhanga ryateye nabonye amazina mbona namwe yose kizimana nkamubona niyo yamateka twavugaga hari igihe ubushakishije utiyo mu bwana hari igihe ubushakishije uwo mwakoranye nk'ibyo ngo mubiganire mu niba mwongeye mu ruhuke mwongere mu ruhuke munaseke mushime n'Imana kuko nta muntu wari uzi ko azava muri ibyo ngo ajye mu bindi gufyaruheke ugira mbese wuzukuruza ubeho ubuzima nawe abyibazaga ari Burundi bwa mbere ngaruka naje ni muri 79 mu kwezi kwa 17 nibwo nagarutse tongera nsubirayo rero 79 nari naje mu Rwanda kubera impamvu zari ngombwa nuko ndaza rero ndumva nasubiyeho nko mu kwezi kwa niba atari kwa gatatu ni kwa kane nibyo nuko ubwo kwiga kwameje Burundi cyangwa wahisubireka narabiretse hanyuma ndagenda noneho ngera hanze nabyo ndabikubwira uko nagiye na hanze atari Burundi atari Burundi hanze Burundi wa mugani umuntu aba wumva atari hanze neza uba wumva ari nko nari nko ari mu rugo kuko naho ntabwo ari ibintu byari byoroshye birebye ntabwo nari mageze nyiri umwana muto ngo ntangire ubuzima ariko nyuma yaho nza kugira umwana w'umunyekongokazi twabaye inshuti aramfashe hari Bujumbura anjyanye ahantu biti buvira yego anyashyicyo bira si muri Kongo muri Zairu nyenda njya nkubwira urugendo rwanjye ubwo anjyanye ahitwa ibuvira rero bampaye icyo bitaga carte de citoyen ndibaza aho nitwaga ko ndi umunyekongokazi ngo ni karite kwemerera ko nuko ndi umunyekongokazi witwaga Mavuera Mbenza wowe umavuye cyane rwose ngo wavukiye ahantu hitwa muri Ndembo ntaho nzi rwose ariko byaramfashije bitwa ko nitwa Mavuera Mbenza wavukiye muri Ndembo mbese yangize nkaho tuvukana yego baduhaye karite de citoyen ngarutse i Burundi tugiye kuri ambasade bampaye pasiporo y'abanyekongo aho ngaho rero nyine nabwo ndagiye urumva njya hanze y'i Burayi uko nagiye kuri icyo ngicyo kuri icyo gipapuro ariko nanone kubera ko i Burundi nari narasabye ibyangombwa byo guhunga ndabisetse kuko ngo amenya ariseka none ubwo ngeze ku kibuga batese wowe urumye ko ngo gute kufite ibyangombwa by'impunzi nyina ariko nta kibazo banteye gikomeye barambaje ndabasobanurira ubabwiza Imana ubwo marayika muri inzu yanjye yari yabyusa ndi ruhande donc ndababwira nti bara ari ukuba impunzi ari ukuba Mavuera Mbenza hari isa hari Musa byose nabwo ari bimwe ndavuga donc ngiye icyo nashaka ni kugenda ndagiye habindi ni ukuvuga ko ahagurukiye i Burundi ariko ngenda nitwa Mavuera Mbenza ujya i Burayi mu Bubiligi okay ndagenda rero ngeze mu Bubiligi nkaba mfite gahunda kuva cyane nakundaga ibintu byo gutegura mbese gahunda yanjye yari yo kwiga ibintu byo gutegura iki decoration design nyine gutegura ibyo bita decoration d'intérieur nk'ubu kazi kubaka inzu nkaza nkaye nkategura ibi byose ureba ikindi nashakaga nanone n'ibira byo kubamanika Maneke nari mfite indoto ntazabona hano. Maneke ni ukuvuga uyu mukobwa ibi byo kuba mode maneke na nyine ariko no kureba urabona ko ubikirimo mani ndundusha kuruje dusinzi ko byacamo urumva ariko ubwo ndagenda nyine ngiye gahunda nari mfite niyo ngiyo
kuko urumva deja nk'icyo gihe aho ngaho kuri kwa Serigeri da urumva ntabwo icyo gifaransa cyari gihagije cyo kuba wagenda ngo wibesheho ariko ndagenda ngeze hariya rero noneho njya muri ibyo bya sanga ibyo kwiga ibyo bya decoration n'iki ntabwo wabijya mutabanje kumetiza ururimi yego okay none icyo nakoze ni igiki mbega nabonye akazi impita mbona n'intuzi icyo nakoze rero nakoze ibyoroshye nkajya njya mu hejuru ndabyita gute kuriswa kujya nkajya kwiga ikigoroba nkakora biriya by'amafoto byose mbikorera icyarimwe sibyo nkajya njya muri kuriswa nkajya muri ibyo ngibyo noneho ibyo gutegura naje kuba ntakibikomeje kuko mfite n'ukuntu numvaga tuko nashaga ibintu byinshi cyarimwe ngira ngo hari simbe warukiri numvaga ngo numvaga ngomba kuno kubyara mva cyane ashaka kubyara noneho ndavuga nti ntashaka rero ibintu nkabijyamo ko maze kugera muri iyo si yabo ba Veromuda nkubwira nibiki bya modern nasanze ubuzima burimo uhitamo kimwe yego swat urakora biriya ariko ntuzavuga ngo ni muwe mumpaye ameza 9 mbaze ntwite ngo mbyare ngo nzagaruke mu mfate kuko n'abantu wenda ubyabishaka kuba byarahindutse wagombaga kugira ibirugenderaho utagomba gutaka nyine utarenza ukagira ibyo birukagira uko nyine ntago byoroshye nk'uko abantu babyibaza mu byukuri narabikundaga yari ndoto yanjye kuva ndi umwana ibyo bintu sinzi niba narabibonaga mu bitano ntago nzaho nabikwiye kugira ngo mbikunde kuko mu Rwanda mu byukuri ntago byahabaga ni ibintu byaje kuza nyuma nibyo by'abamisi kuko by'abamisi kamwe mu byaraje imbere ya nonani Katri ndibaza kuko mfite umwana mwene wacu wari wabaye Miss Rwanda Jeanne uriya bebe wa mbere ya Jenoside ya uriya n'umwana w'iwacu nyina batoye Miss Rwanda mbere ya Jenoside Jeanne bo bita bebe warumubona kuri ntuza windera kwa nyiramadadari urumva nkabiriya ni ibintu byaje inyuma rero hantu nakwiye gukunda ibyo bintu ntabwo nanjye njya wenda umuntu avukana impano niko nabivuga kuko nabikuza ibyo bintu byo gushaka gutegura ibintu byo kubyo ngibyo nkubwira byo kuba bamfotora n'ibisinzi byari byo urumva kuririmba rwose byo ni ibintu naje gusubiza amaso inyuma nsanga kuva cyane nararirimbaga gusa ni ahantu utamenya ko ufite impano cyangwa ukaba uyifite ntubihe agaciro nk'uko bifite oya noneho ntihagire n'ugutinyura ngo akubwire atari kufite impano urumva cyane akunda kuririmba urabona izi ndirimbo bazita gute manaye z'igiswahili ubu niho tugiye kugera narazikundaga cyane ziriya nuko namenye igiswahili kuko iyo umenye indirimbo ugapfa kuririmba utazi ibyivuga nabyo numvaga biteye ikibazo none iyo ndirimbo nkayiga namara kuyimenya nkasanga aba badamu nari mfite bene wacu zinaha mbese bashakanye n'abasilamu basi igiswahili nkagira nkamubwira indirimbo iravuga gute akabinsobanurira ariko nkahora nziririmba pe ubwo urumva nagira ngo tugere ku gice cy'ubuhanzi twe twajyanye igice cy'ubuzima bwawe tugeze muri Belgique ndagira ngo tuze kugaruka nyuma tugaruke twinjire mu buhanzi dutangire kuri bwatangiye twe tugeze rero ahantu wavuze utereka shake yego nshinga urugo uri muri Belgique yego nshinga urugo nabyara ndaheka nuko umwari yashinganye urugo nande nashinganye urugura yitwa Robert Rudatsimburwa. Turamuzi cyane. Cyane turabyara kobwa tubyara hungu. Mfite abana bangahe mubyeyi? Twebwe ubu ngo mfite abana batanu ngewe. Ariko bavuze ngo ufite n'umuzukuru uhari. Umwe sahubwo. Nta wabimenya ko ufite umuzukuru. Biraterwa ubwo n'igihe nabyarira imyaka nari mfite kandi n'imama nabyo ndibuvugiye. Ntabyo uri buvuge. Wowe wabikwepye ndabizi. Na n'ungomba kubikwepa kuko buri hari ikintu najya nkunda cy'abanyamahanga. Kubyuka kavuga icyo bafunguye icyo yambaye uce yabya mbona hari ubuzima bw'umuntu bugomba kugumana nyirabwo iyo nganzo nyine ni nayo ngayo bikaba biri bene byo sibyo tonkurumva kuko tugiye kuvuga ngo mbega nabyaye mfite imyaka ingahe buri hari abana bato ntabansayidiye wenda bakibaza ko bashobora kubigwamo babyita ibiziba kuko bakagira ngo babikora nk'uko wabikoze kandi wowe bifite impamvu yabyo n'impamvu yawe bikababera bihira ugasanga aguye mu rudubi kandi wenda inzira zitari bumuhere nk'uko zahiriye abandi icyo kintu nicyo
Ya, uya nibyo kuko kubara abana benshi bari ba bise badafite ababyeyi babyiruka aribo bishakira inzira ashobora rero kumva kuko benshi turanaziranye kuko ndumva nagiye nkuri biganiro ndabana bagufata nk'icyitegererezo cyabo batinaka ko byagenze gutya se yabaye tantine fani rwose uko bari nigiye nagize cyo kujya mbasura abo bana bose nkabaganiriza nkababwira hari abankundi hari n'abamaze kugira icyo bageraho nyine ariko uyu munsi yumvise tantine fanati ya tantine fani byagenze gucereka nanjye nyuraho yayoba cyane kuko nanjye iyo nza kuba ntari hanze ni ikintu kitari mbese cyari kuburubuka niko nabyita buriya sibyo kinyarwishyize mu kinyarwanda cy'umuco cy'ukuri nibaza ko byari kubi urukurikije inzira wanyuze ukirwanaho ukajya Burundi ukajya ugaruka ukongera ugasubirayo ukava Burundi ukajya muri Zaire y'icyo gihe yabaye na Congo ibuvira uka izo nzira zose ukajya Burayi uri mutoya wanyuze inzira zikomeye cyane zikwigisha mu byeyi ariko ubu ngubu ntiwabibwira abandi kuko urumva nk'ubu mureba amakuru murakurikira birababaza kubona abantu birukira kujya muri ayo mahanga kuko amahanga twamenye icyo gihe isi y'ubu ngubu n'ubu ndacyahagenda bitandukaniye yuko ibintu byarahindutse bamwe baragwa mu nyanja arafasha utwo yari atunze aratugurisha ngo agiye Buraya Iburaya ntabwo ari wajyayo ariko ukagenda ufite ibyangombwa ukagenda ufite impamvu kujyanye ukagenda ufite gahunda kuvuga ngo uragiye bakwakire rero nk'uko kera bakiraga abantu ntabwo bikibaho ubu baraduhaze si kimwe nta nubwo ari ukuduhaga ni ibintu nyine byarenze amazi yarenze inkomba ariko navuga kuko urumva ni ibintu birebire ababishaka kujya babaye na benshi ni na benshi ariko bibaza ko bibaza ko ngo nyine bazahuriraho n'ibyiza batafite aho bari ntabwo ariko bimeze urabona hano mu nubwo dufite abo benshi bubona banga bagasabiriza cyangwa bakagira gute ariko arabona n'umuha sibyo ahangaha ushobora kuba utuye hari ufite umuturanyi wawe uzasanga bahishije bazakubwira karibu ku meza sibyo uzaba ufite amazi yakamye hano ubujerekani y'amazi bazayigwa mfe niko mbiheruka niba bishyize ariko rero hanze ntabwo ari uko nguko bimeze sibyo ntabwo ariko bimeze ntabwo waza gukomangana ngo bagufungure bashobora no guhamagara abapolisi sibyo ndagenda nkabona abana bacu baryamye ku mihanda badafite aho bari bari muri iyo mbeho gahinda kakakwica kandi ntiwabafasha ngo ubishobore kuko ni benshi cyane hari y'Iburayi hose barajagaraye ngo iki barajagaraye ahantu hose haba mu Butare nabonaga ngo butarane baruzi ubwo Faransa baruzi ubwo Bubiligi baruzuye noneho ntabwo rero nge nagira abantu inama ngo aze kumva umwarifani navuze ngo ejo azavuge ngo hari nabo njya mbibwira akavuga ngo buriya se uko yagiyeho ngo arambeshyera iki ntabwo ariko bimeze mbangira ngo murinde kugwa mu ruza rw'itikizi wageze mu Burayi muhe mwaka harya aha nageze bwa mbere ngera mu ntago natinze Burundi urumva nageze yo mbimpunzi mitawo umukobwa twibira inshuti gutyo ahita mbonera ibyangombwa ni ukuvuga rero ngo mbere nabanje njyayo sibyo ndagaruka i Burundi ngarukana hano ariko naje no kugira ikintu gisa n'ikibazo ariko yamana navuze irongerera ntabara mura n'abantu twahuriye mu ndege hari kuri Mirikorinde yego umuntu aransuza arambwa se urugendo rwabaye rwiza ntise urugendo rumeze guturumva ntabwo nari kuvuga ko nagiye ntabwo mfite ibyangombwa na mbaho mbese sinzi ukuntu nari meze avant sinzi ukuntu nabona mbivu ndamurahira pe ati ntabwo twahuriye mu ndege tukava i Burundi tukanyura Nairobi tukamanuka ku kibuga cyitwa gutya mu bubiri ni njye uyu nguyu ndamurahira cyane ubone muhe mwaka warumva nari mfite ubwoba cyane ubwo ndabihaka none sinari kugira gute urumva muhe mwaka hari muri aho ngaho nari naje icyo gihe mpura nabo bantu hano kuri Mirikorinde hari muri katwa muri 81 nagarutse 81 yeah kuki wabihishaga kandi byari ibintu byiza none se oya ariko se none se nari kuzamvuga niba ngiye burana nitwa Mavuera Mbenza ndi umwana w'i Kigali ubwo ngubwo se wari kumbaza uko nagiye ko passport bayitangiraga kuri immigration nari kuvuga ko ari ndi wayimpaye kuko niyo Mavuera Mbenza nayisigaga i Burundi nta muntu n'umwe waruzaye ugatagira no gusaka akagusangana mu ariyo carte de refugie byo nta na kimwe narengana guri ya kare ya Kanyaru no
narabisiganga nyura mu mazi bakaza banyikoreye bamwe bati tugiye kukurega ku mupaka ukaba amafaranga ugatambuka babagara abantu benshi ntaga ari ngibahanyuraga ngenyine urumva ariko icyo giye ngaruka ino bunahoraga nza mu byukuri urumva ariko igenza aho rwose officiel mako nari namaze kubona ibyanaciye hano kuri ntuza umaze kubona ibyangombwa naje maraje kubona rero ni byangombwa nyine nkaza nk'abandi banyamahanga mfite visa kuvuga ngo wari ufite ibyangombwa bya by'umubiri naje kugira ngo mbone ibyangombwa by'ababiri ukera ntago byari bimeze nkango uracyabifite cyane uburo mubirigi w'umunyarwanda kumpapuro ari ku mpapuro atari ntabwo ari ku mutima ntabwo ari ku mubiri ni ku mpapuro nyine urumva mfite ibyangombwa by'ababirigi naje kubibona nyine noneho nkayinyurika nombe rwose naho nahagera bikaba nk'ibyo umva baravuga ati ariko uyu muntu urabona atari umunyarwanda gusa umuntu witwa umwari urabona ari umunyamahanga bakamvugisha ibyo bashareka da nkakora nkaho ntazi ikinyarwanda kuko nari ngifite ubwo bwoba sinzi impamvu mvuga ikinyarwanda no bakabiganira turi kumwe mbari ruhande ngo ariko urabona uyu muntu atari umunyarwanda kandi nta nubwo bavugaga uwo muntu sinzi impamvu bashaka gutuka ahubwo iki kintu urabona atari ikinyarwanda kazira bakavuga hari n'uwigize kuba yantutse ibitutsi bitari byiza ariko nkora nkaho ntabyumvise ukamera nk'umunyamuzungu mbese utumva ikinyarwanda mbese utazi ikinyarwanda ariko bakajya impaka nkava bakivuga bakavukamo nta muntu ushobora kwitwa umwari atari umunyarwanda ariko nkashaka kubabwira ko njye nari nzi umwana w'umuzungu witwa Kiberinka wabo bamwise Kiberinka kuko ngo yari yaravukiye niba ari hitwahe Irutongo umuzungu ngo bamwita Kiberinka urumva rero nanjye nari kwitwa umwari ariko ntari uwo mu Rwanda ariko sinashaka no kubisobanura mu by'ukuri ni ubwo bwoba bwabaga mu muntu ntashobora ari ibintu byinshi umuntu adashobora kuvuga ngo azabirangiza ibirebire kuko urumva kera icyo gihe njya kuva ino mpunga hari umuntu wakoraga hariya kera bahitaga kuri Sirote buriya niko yitwa banza rutaravuka buriya yitwaga kuri Sirute sibyo ariko aho hantu habaga umuntu wahoraga nkumvuka anumiza ngo njye kwita abadoko mvukaje buretse urabyumva ni ibintu biteye agahinda kuko nta nubwo nabonaga mfite imyaka yo gusobanura ibyo bintu nabwo nanjye ubwanjye nari mbizi akantumira hariya nkitaba akatangira kumbaza abantu nyine ko ngasanga ari nka musaza wa mama cyangwa mwene wabo cyangwa mwene wabo utanga bahunze akambaza ngo bahunze iki umuntu w'umwana rero cyewe ntabwo nzi icyo gihe cy'umuntu avuga ngiye namusubiza kuko nanjye nabyumvaga icyo bahunze nkavuga ngo bahunze bashaka kubije ngo bande namubwira nti ibyo bintu ntabyo nzi yarampamagaye igihe kiringeraho mba traumatize rwose noneho ndavuga rikamve hano ntawe mbibwiye nta n'umuntu wacu nasezeye kuko nzi ko bari kumwana n'abasaza bawe barabatumizaga ariko ndarenga ni njye umuntu bahamagaraga hari ahantu kuki wowe guhamugana uzi ko nanjye bimbera urujijo nanjye nyine byarujije kuko ntabwo numva nari mfite imyaka yo gusobanura cyangwa si njye niwe wari ufite umuntu wahunze muri iki gihugu ku buryo ari njye wajya gusobanura ibyo bintu by'umuryango mariyozima ntabwo nzapfa amenye impamvu yabimuteraga ariko n'umuntu wari warampamuye kuko yageze n'ahantu hamubwira ngo none se ngo abo Yesu yakijije ngo yabashyize ku ruhe ruhande ngo abo ibintu nk'ibyo ngibi ntambwira ariko niba nibuka neza numva ari iburyo arambwira ngo nese ngo ushyire iburyo cyangwa ushyire ibumoso ntambwira nese ko ari utegeka ngenda bizi ibintu uri mu byo navuga wari mu myaka kandi nyine akandika ibintu ntabinyereke kandi akambwira ati sinya kandi ngasinya urumva n'ibyo ngibi nuko nguko ntabwo ibyo nabitsinda kuko ni ibintu byambereye urujijo ariko ndibaza ko buriya simere nka wa wundi ngo umugabo sinzi icyo ngo anyagirarwa n'abandi akavuga ngo njye nabuze cyangwa natose ubwo hari n'abandi byabayeho ariko ntabwo malheureusement namenya abari bo epfi nta n'impamvu yo kubimenya kuko byahise byarahise twaze tugana reka twigarukire ku buhanzi reka twigire mu buhanzi reka twigire ku buhanzi ariko n'inzira y'inganzo burya ubuhanzi bw'umuntu hari igihe buhura n'izo ngorane zose cyangwa se izo ngorane zikagutera kuba umuhanzi bitewe n'impamvu runaka biro bibiri yabishoboka ndagira ngo noneho duhere Fani umwari ubuhanzi bwe bukomoka kuri nde usibye ko
naje gusanga ko twari dufite n'abahanzi benshi ku ruhande rwa mama baririmbaga ko naje kwibuka ndu umwana muto ntabwo icyo giye nakwibuka rwose imyaka nari mfite ariko nari mfite nibari yari musaza wa mama ndibaza wacuranga gakicya nibara Claudio nibari biki akanaririmba nkumva mfite musaza wanyu sibyo ko atigeze abigira umwuga ariko nawe yararirimbaga pe cyane ndibaza ariko nago nibaza ko ari cyo cyabinye hari gusa nakundaga kuririmba kuva kera kubera izo ndirimbo nakubwiye nakundaga ubwo ari ufite imyaka ingahe noneho nkunda izo ndirimbo za kera umwe izo ndirimbo deja nzizo zigizwa ire nkubwira nari mfite nko mu maduza mu 12 ari mutoyi wiwi nari muto ariko nkagira bene wacu bashatse wo mu basilamu cyane cyane umwe yari yarongwe n'umwara wo hari Rwamagana uwo muntu we niho numviraga izo ariko nkazikunda ibintu ntashobora no gushyira nk'izo ndirimbo ni hezihe nta nta yo bazita taharabu cyangwa mwambawe zije baririmba muri Tanzania nta yo wibuka mu ngo twibutse gato yari ko mubyeyi urumva ni amateka tuba twasubiye mu bihe byashize bizi ko ari amateka yo tuba twasubiye mu bihe byashize ko manike ndirimbe mwambawe oya gato reka ndiyo nakwibuke yari acha Nikimkumbuka wangu malizia chozi la nitoka kwa zake tabia hai mwamuzi wa haki aje atwamue mwenyewe sitaki kupendwa na wewe hai ni walo naliwe Nenda kashitaki hai. No. Ntumva ahubwo urumva. Urumva narazikundaga kuva kera impamvu nabankubeshya ariko noneho maze no kugena menye giswahire. Ahubwo aho niho twagaruka tuvuga ko amateka y'umuntu ashobora kumutera ikintu atazi icyo ari cyo. Nk'ubu niba wumva amagambo ari muri ibi bintu urumva ko hari igitero ntavuze kivuga ngo mujya kiteswa asifanye macungu. Inua mikono ushuku Mungu mema na mahovu njo kirimwemo. Ubwo bikavuga ngo kinyi? Ni nko kuvuga mbese ibibazo n'uburushi n'ibyo yo kwisi ngwa ingurambura ibiganza ushimira Imana. Urumva? Tuko ngo ibyo kwisi ni nkayo nga. Ariko nkabikunda nazi ngo biravuga iki? Sibyo? Utazi icyo bivuga ariko ukabikunda nkabikunda kandi nkanabiririmba ariko nyuma ngenda nsobanuza ko ni wajya gukunda amaririmbo utazi no urumva ni myinzi nyinshi cyane nizo ndirimbo naherewe kuririmba rwose ngo tugakunda na za zindi bidamaza abazungu twa bamwe ba Frederic François ba Françoise Haridé ba Adamo Selva ibintu nyine nk'ibyo wagira nibura bakagusaba ko ni banabumva basanga bo batanabumva donc bamukagira n'Imana ugahura nabo njya mbona hari igihe haba nk'ubukwe bw'abantu babarimo abazungu noneho bakaba batumije nk'abacuranzi b'abanyarwanda abantu bacuranga za karahanyuze cyangwa igisope noneho akavuga ati ubwo harimo abazungu reka ducurange indirimbo yo mu cyongereza cyangwa mu gifaransa ukabona abazungu nta n'icyo bibabwiye ukabona nta n'ubwo bazizi nta kintu bibabwiye kuko ntazo bumva bakurikira amateka bagakurikira nk'ubu ngiye nigize kuba nagiye mu gitaramo ahantu i Buraya haje umubyeyi Florida ntaracuranga inanga ararimba ikinyarwanda ariko umuntu wavugaga wumva abazungu kandi batumva na gati cyavuga batumva ururimi oya nk'ubu ngubu mfite indirimbo yigize kuba ari byandi bajya bagira turabyita gute buriya ni amarushanwa nibyo kuri UEFA hari y'abafaransa iyi ndirimbo yanjye rero twaririmbye na muyango yitwa ndirimbe yabaye akabiri Nacho bumvamo nta n'ijambo ahubwo banumva ibyo tuvuga ubanza baba batari hahe n'amanota rwose kuko indirimbo nayo nahimbye kubera amateka yaraje n'ibindi nk'ibyo ariko iyi ndirimbo yabaye ya kabiri kuri Elefe kandi urumva ntabwo ari igifaransa indirimbe ariko sinzi niba barakunze wenda ukwicuranzi ntabwo nzi impamvu rwose yari ndirimbe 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 ndate noje zizomare rinda bikamuzana
ubwo turacyari muri ya nzira yawe y'ubuhanzi yego ubwo tugeze hehere bitugeze nyine ubwo nturi umuhanzi wahimba indirimbo yawe natekereza ko nanahimba cyangwa naririmba rwose kuko nigiye nanabitangiye mbese nari mfite akantu k'akabanye tufuni nkabishyiraho ukabirikodi ariko nkabishyira mu rugo nkicicikira nibyo ro hamwe nibyo nari nabwiye bari abantu bushize kuri Kigali Today ndi baza mvuga ko mbese ntabwo navuga mbese ni ngo babyita kugwashasha kuko nabwo watangira ibintu byo kuririmba ngusange muyango iruhande rwa usange ufite umugabo w'umucuranzu usange nk'ibintu mbese naguyemo gusi nimamo ibintu byagiye bimbera bihire kuri ubwo byari ibyo ngibyo byo gukora ibyo kubumaneke ntabwo byanguye nka rwose nkuko nabyifuzaga nabigize ariko ntabanje no kubihanga n'ubwo nagiye no kubyiga nkuko nabishakaga no nabigize n'imisi ngayo murano n'umukobwa ubikoramo muherekeza ku kazi nyirabuja mbonye arambaza wowe ntabwo uri maneke nda umukobwa aransubiza mu gihe arambwira ati nubihakanura ubigize nabi cyane ndamwemerera ariko mbajije aho nakoze n'izindi mikuko usibye cyaje gitabo kitwaga amina nabindi ngiye najyaga mbona nti nakoreye amina bisohoka gutyo arambwira ati ngaho bampipye imyenda ndambara ampa kuko iyo ukora biri ugomba kuba wemye naguhita ibitu umuntu namye hari cyaje gitabo rero zi telefone zitaraza cyabaga mama nimero mbote telefonike niko twayita ariko ikibura cyabaga kingana nka gutya arambwira ati ngaho ukikorere anyambise hotaru arakinkoreye ati tambese ambwira kuva hariya nkajya ngenda ngaro ariko urumva kubwira umwana w'umwirabura ngo yirengere ibintu twese twakinye n'ibintu twese twakinye turi abana uribuka ko hari n'ibintu twajyaga dushyira nk'inkoni ku mutwe tukabita bankoni nari mbizi cyane none atishyiraho iki ntabwo rero wambwira ibyo ngo binanire kandi narakoze bankoni narakinye bankoni ntabwo byashoboka inkoni urabona uko ibingana ukayishyira ku mutwe ukagenda nyine ugira gutya ku buryo ugira ekiribri inkoni ntiwe ubizi rero ntabwo icyo gitabo cyakunanira ntabwo kikorera mutamu aba amfasha ubwo oh ako kanya kontra nabyo kuko ubundi yo kwishanga ube biriya ujya mu bintu by'amajanse bakagufotora icyo bita gukora amacasting nyine ubundi bagashyira amafoto aho ajanse zikazaza zikagutora nyine ibintu bya gutyo urabyumva ariko we byahise biba direct ako kanya ni nk'ibyo byo kuririmba nuko byaje byanjye urashaka kuvuga ko i Burundi ntawe yuze ujya mu bintu byo kuririmba ndarengana pe ubwo twahise dusubira aho nari ndi mu nzira zishakisha uko ngiye uko nkora ibintu ariko ntabwo nari mfite gahunda tugeze iburayi y'uburirimbyi tugeze iburayi noneho kuririmba bije bite kuririmba byaje nyuma hano ubwo naga ari muri nonanti saho ubwo yego ha ni muri nonanti kuko mbese mvugishije ukuri nongere mbisubiremo muri 90 nibaza ko ngiyewe n'impamo isoko y'inganji yanjye ndamenya mbivuga gutsemba byara PF cyangwa mbyinkotaye nuko yaba ariyo mbarutse ko niyo ni impamo niyo mpano inga niyo soko inganzi yanjye nabivuga kuko ntabwo nabicira uhandi uko ariko byagenze uye nini ntabwo ari amateka kandi nuko byagenze niba ari byo narindindiriye kugira ngo ndirimbe naba nkubeshye ntabyo nzi ariko indirimbo ya mbere nakoze nanone iragaruka mu mateka naragiye njya hano nyine njya mu Butaliyani ariko icyo gihe ngenda ni modoka wari warashatse tugenda ni modoka wambwiye ko wari warashatse wiwi nari umudamu nyine ufite n'abana ariko nza kujya mu Butaliyani ariko icyo gihe tugenda mu modoka none ngeze mu Busuwisi hariya nabandi bahagenda bazabibabwira ni urwanda ruhagaze aho ni imisozi ni mbese narahageze mbona ruhengeri mbona makorosi mbona zajari mbona zayamayo mbona jari mbona jabana nkumbuye urwanda simaheruka aho rero ni ibyiza by'u Rwanda yahisiza indirimbo iyi ngiyi ibyiza by'u Rwanda nuko yavutse rwose mana nta kundi yaje urumva iyo ngiraza ariko nanone ubwo ngiye kuri kaka tuvuze ko ari indirimbo niyo ya mbere niyo nkuru murizo niyo ya mbere yabanje hakurikiraho iriya ndirimbe iriya rero ndirimbe nawe ya bomusi cyo nyaho kuko nabikiraga ku kantu nkicicikira kuko sinumbaganye sinibona nagiye mu bantu nari indirimbo duhere kuri iriya ya mbere tutayivuga nk'uravuga akantu kandi ari ikintu kigari indirimbo nk'iriya abanyarwanda bose bakunze ikunda gufungura televiziyo y'u Rwanda ariko
ikibazo no nta mashusho yabagariho ngo tumenye ngo indirimbo ngo nje kugira ngo menye umuntu wayiririmbye bivuba nabantu bose bayimenye vuba kuko kenshi kubera ko nta video yabagiriho ngo uvuge ngo dere nguyu dizese wayikora gute kuko deja uyikoreye hanze kandi none yiza guhura kuko narayikoze ariko sinayiririmbye uko ni indirimbo zanje zaje kubumuka nibiri ya nyine rugamba rushyushya ariko navuga ko naririmbye iriya ndirimbe ariko nayo nkabanyifite mu nzu nta muntu nayibwiye sinzi rero ukuntu umuyango nibyo nakubwiye ko naguye ahashashe yaje kuhanyura sinzi ukuntu aravuga maze nta kintu yanambwiye ahubwo hari igitaramo cy'abantu yitwa kuri La Petite Colline kuri uyu mubyeyi mwene wacu bitabye Imana Imana umwirukiro rituje tujyayo muri icyo gitaramo noneho tuhageze hari umuntu twasezeragaho ngira ngo twageze imyango arababwira ariko hano hari umuntu w'igisambo afite ibintu aryamana mu nzu akicecekera bahita bamagurutsa ngo ndirimbe noneho ntabwo nari kubishobora kuko ntabwo nibona ndi mu bantu ndirimba n'impama ariko muyango nabajuriye ni nyine baranyatura nibwo ndirimbye ndirimbe kuko amateka yawe rero yanatangiye urumva kuko twatangiye rero ndirimbe ndate nogeze nuko biza gutyo nyuma rero nibwo nakurikijeho izamarere niko naje kuza nkurikizaho zira z'icyunamo nuko n'izindi nyine izo navuze ugira utyo ugakora indirimbo kuko njyewe ikintu mbese ukuntu imigambi yanjye reka nkubwire iyo ari yo kuko kuririmba ndabikunda ariko niba hari ikintu ntinya mu buzima n'ibiri ujya hariya ngo kuri sene ngo ugiye kuririmba biriya bintu biranyica kubera niba nzaririmba mu kwezi gutaha ntangira kuremba uyu munsi ntinya sene rwose tujye tuvugisha niba abantu batanambona suko wenda na mbese sinabona ukuntu mbisobanura ariko hari igihe nanabyibaza nkavuga ariko ese ubundi ko ari nk'ayo ko ntinya sene n'ibiti ariko ukakora nk'iyo ndirimbo ukavuga uti wenda reka umuntu ayiririmbe ariko atariko rwose ntihakagire ubimenye ubwo ntibyaba bijyanye n'uko udakora amashusho y'indirimbo birashoboka kuko njyewe ikintu mba nshaka ni ubutumwa ibintu rero by'amashusho n'ibikimba numva rwose nta nicyo biba binambwe ngaho ureba nayo imyaka amaze ndirimba akaba ari ubusigaye ntanga ama interview n'ibindi nk'ibyo ngeze ariko buri ubutumwa nawe cy'umuhanzi aberaho ni ukugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi kandi ukoze amashusho ubutumwa bwawe ubugera ku bantu benshi kuko ni umusanzu rega ngiyeho njya mbwira abantu ko abahanzi ni intumwa z'Imana ntabwo ari wowe ubyiha sinzi impamvu wowe umuntu aba agira igihangano kimeze gutya undi akagira ikimeze gutya undi ntanagire na kimwe icyo kintu rero ni Imana iba yarabikoze ndabizi uko ngenda nkurangenda mbisobanukirwa ariko urumva kenshi nagiye nishyiramo ko kubera yuko n'impamvu ibyo murabibona kuko mugenda henshi muranabyumva ngewe ubwanjye nshobora kujyana nkasanga indirimbo zanjye nizo baserukanye noneho nkavuga se icyo nashaka ko ari ubutumwa naba mbona butambuka naba nivunira iki urumva ikibazo gusa ni uko abantu nyine bageze aho barambwira usibye ko n'umuntu nubaha nzi kuva manange ndamuzi se nabikubwira gute turi abana b'i Kigali ni umuntu nzi kera cyane nawe nigeze kubimubwira ahantu na mubonye aririmba bwa mbere arambwira ati ntabwo bishoboka ko waba ubizi nyamara ndabizi ko narabimubwiye kandi nta muntu wabimbwiye kenshi rero bavuga ko ari indirimbo za Kayirebwa bikaba ari n'ishema kuri njye kuba umuntu yanyitiranya na Kayirebwa ariko hari indirimbo zawe ko kwa Mugani bashobora kwitiranya n'izo oya ni zose ntabwo ari imwe rwose numva uko twajyaga nk'ahantu wenda nko kuririmba mu Rwanda nayo nzi ko ari iyi oya ariko ubirebye rero ntarakumenya nicyo kintu nakubwiraga nanone hari igihe dushobora kuba dukunda indirimbo cyangwa tuzumva ariko tudafite ugutwi sinzi ukuntu babyita l'oreille kugira ngo wumve kuko Kayirebwa ni umuririmbyi nkunda nubaha akaba ari n'ishema kuri njye kuba umuntu yanyitiranya nawe sibyo ariko uyu neza uteze amatwi ukumva ntabwo wasanga ko turirimba kimwe oya umuntu umaze kubisobanukirwa neza agera akamenya ko atari we ari wowe ahantu hose rero nagiye nyine sikwizwa kuririmba nk'igisenyi ngira ngo baza nyine kunyanosa batumwa rifani ndirimba abantu bati twari turindiye Kayirebwa urumva ni ibintu sibyo ko nanjye ntacyo bantwaye ariko mbese naho bahise bambwira ko bari bazi ko ari indirimbo za Kayirebwa ndababwira
Ongere mbisubiremo nti nishema kuri nje ariko rwose nge nitwa mwari ubwo barije bashobora kunywa ngo rikwinterpreter uyinyubundi nubundi bo bari bazikuriya ndirimba ari akayirebwa ndirimba mbese sibyo ko ndabasobanura ndabwira rwose nima mu nge nitwa mwari ndirimbo nizanje babwira abo twaririmbanye muyango ni umuntu na mbese wende usibye zira zicyunamino ko ntabwo twari turi kumwe yarantinywe kandi buri gihe cyose nzahora mbimushimira kubona yaratumye icyo kintu kindi mu gisohoka kuko niba naragikoze nuko cyari kindimo kuva ndi umwana wabyumvise wenda nari ndi muri ibyo biswahili kuko nandi nabonaga niyekeresi yo njya mu bamo ba wenda mu masimbi n'amakombi cyangwa mu banyura amatwi ntabwo mbona undi muntu warangije kuririmba na ariko muyango ni umuntu wantinyuye turirimba n'uwo munsi abwira abana tuyafite ibintu abagiye gupfunyika hariya mu nzu kubera mfite ubwoba bwo kujya kuri ntuza njyenyine bangira uruhande noneho nyuma tujya muri studio nsanga mfite umugabo ufite studio ucurangira n'abandi bantu indirimbo zanjye niwe wazicuranze zose rwose ni umuhanzi ukomeye cyane buriya nabyo adakora ubwo nawe ntameze nkawe mu kwanga kubi no wibura ariko bari ba ni umuntu nuko wenda buriya ari gukora ibintu ariko ugasanga wenda atari cyo cyawe simbizi ariko Albert ni umuntu namumenye ari umucuranzi namumenye ari ibintu byinshi aba yakoze ariko wenda yabonye atari byo ariyo nzira zinsi namenye uko mbisobanura ariko umuntu wacuranze kuva kera bari bafite yacuranyiga n'abari ababitolazo yacuranze nabo ba Rufus Thomas yacu ni umuntu wakoze imiziki cyane n'indirimbo ajya akora ntazashyira ariko ziba zihari urumva rero yari afite na studio iproduzanye n'abacuranze abo ba Bene Bujya wumva hari n'umwana wavuye inungira ngo w'umunyarwanda nawe ndibaza ko yamuproduje witwa Kayiranga Benjamin ngira ngo si yego Ben Kayiranga uri hano we niwe wari wamukire muri studio ye urumva kugira ngo ntangire gutyo mfite si mugabo ufite studio mfite muyango iruhande rwanjye kuko nabwo ari muyango twavuga ko ari umuhanzi ubonetse wese ni muyango nyine nabwo haba babiri nabwo baba ni babaho babiri mbanguye muri muyango n'imitari mugabo afite studio urumva rero izo nzira zanjye zari ziteguye rwose tujya muri studio muyango akamuri aranjuma mu ndirimbo uko ushobora guhimba ariko wenda ntumenye ngo urakurikiranye ibitero gutya cyangwa aho wikaho ugira gute ntabyo ubuze ibyo rwose nzahora mushimira muyango ni umuntu mpa agaciro gakomeye n'umugabo wanjye utarantengushye kuko harabajyaga bambwira bati kandi nkanabyemera bati rwose uzi guhimba ariko ntuzi kuririmba duhe izo ndirimbo umugabo wanjye rimwe arambwira ati rero nkurikije ko ndi umuntu w'umuririmbyi muyango akaba ari umuhanzi utari umwana w'ejo bundi ntabwo twakwemerera kukugira uruhande mu mbaga y'abantu tuzi ko udafite iyo mpano impano urayifite ndabizi baragutinyura gutyo baninyura gutyo ariko njye hari abantu bajyaga bambwira si ngombwa kuvuga amazina yawe mu by'ukuri bakavuga ati rwose uzi kuhimba ariko ntabwo uzi kuririmba numva barambwiza ni ukuri ndi tayari yo kubaha indirimbo rwose ariko baza nanjye kunyereka ko mbishoboye ndabikora rero kuri nyine ntangira ibyo byiza by'u Rwanda biturutse ku gukumbura u Rwanda nageze mu Swiss mbona ahantu neza nubwa bwari ubwa mbere ngiye mu modoka ndahabona none data mbona Ruhengeri mbona Jari na Jabana mbona ya mataba mvuga mbona ibintu birandenga ntibari nostalgie rero iyo yabinteye rwose ariko izindi zo nkiriya rwose ndirimbe mbese navuga nima mu nzongera mbisubire nibaza yuko isoko y'inganzo yanjye nta yindi n'inkotanyi nta bindi kuko nibwo natangiye kuririmba njya mu mafundraising njya mu biki ndabomuka ndaririmba pe sibyo mwagiye mugira ibitaramo byinshi byinshi cyo kuririmba noneho ukagira ariko noneho 94 birakara rwose kuko nyine turaririmba tukajya mu bitaramo ariko nande na muyango wanjye turi kumwe n'umugabo wanjye turangira njye nkomeza gutyo ariko nza kugera ino muyango ni turi kumwe noneho mpimba n'izindi rero ariko ugomba ubrije yo kuzikora njyenyine ntakunda ariko Albert arancurangira nanone konfa ahangaha turagera kuri ku rutonde rw'ibihangano byawe uyurebye ubona umaze kugira indirimbo zingahe noneho
nkurikije izizwi ubwo navuga izizwi ni byiza by'u Rwanda ni ndirimbe ni ya nyine z'amarere ni iri andire nihorere ni sinzongera kubona abanje ni ruhinyiza mana ubwo ni ndirimbe sheshatu sibyo ariko none nkurikije izindi ziryamyaho ngaho zirenga nka zingaye ntavuze izo abantu bambwe bati nyamunekanya kugira imana kuzabuye uko ari we wabuze iki kintu ke icyo mfa nuko ubutumwa butambuka nta kindi ngishaka ariko ubundi hari izindi nazo nyine hari nk'iriya ngo ntakiruta urukundo kumva nayifite iyo ntabwo ndayikora ntabwo nigeze nibya bindi nk'ibyo muyango yambwiraga nibya bintu nkora nk'icecekera nyine urumva nkurikije mbese indirimbo navuga nagera nko muri 10 na sibyo ne sirahari rwose ariko ntabwo hajemo ibyo bindi urumva ntabwo ntabwo numva mfite imbaraga kubera yuko ntabwo buri kintu cyose buryo hari ikintu kigomba kugutera umurava wacyo kuko abakunda indirimbo zanjye ntibabyumve nabi ntabwo kuririmba mbega numva atari umwuga ntabwo ari umwuga wanjye sibyo ridi ntabwo nzabikora ngo mvuge ngo ejo ngiye mu gitaramo nakubwiye ko ntinya rwose scene rero ariko ibyo bintu byabaye hagati ya 1994 byakagombye kuba byaragutinye ntabwo rwose sinzi ikibazo mfitanye n'ibyo bintu ariko iyo ngeze kuri scene mbese kwa kuntu umaze gushyiramo nk'ibitero bitatu saba hakibaje bihita bicamo ariko kuvuga ngo kwezi gutanzari mba mfite ikintu cyanize mu gatuza mba sindyama urumva sinsinzira ari n'igihe nagiye mba njya kuri scene sinibuke ko mikora ifunguye mbega urumva none ntivuga mwirutse oya nkagira nk'ibintu hayo bikavugira abantu bose bakanyuma none ngo mbashaka nko kwiruka nyine Membo. Kuburyo na Cecile yigize kubimbwira rimwe yarambonye ukuntu nabaye urabona kwa kundi muri roje bavuga ngo nuwugiye abo nibyo ndimo arambwira ati kuri atubwo yigira ibi ati uziko kuko bwa mbere nawe wumve kuririmba bwa mbere ukaririmba muri sari irimo abantu barenga 800 ngero nageze kuri scene mba kubisa amaso naho mikoro navuze naho bose babanyubise barareba nawe byaje kuburyo hari umuzungu twigeze gura yaje naha sindi gitaramo twari twakoze kuri Serena ndibaza arambwira ati byakugendekeye gutenda arambwira ati aha ati nabonye watu bari muri sala ati ngiye nagukundaga cyagiye ukifite buriya bwoba ngo nabonaga biryoshye ngo nabonaga bituryoye ndamubwira nyine ubwo nawe umustari ntabwo nshaka kuvuga ko nawe umustari ngiye ntabwo bishoboka ariko ubu kuririmba uracyaye ntabwo nshaka no kwirirwa sinakwirirwa nanaririmbye ngo nanabishobora ho ntiwumva nk'ubu ngubu abantu bari kumva iki kiganiro bashobora kuvuga bati kuko niwe bakajya wenda ndi kubeshya sinzi niba wenda niba bitabagoye indirimbo wenda turajya tuzishyiramo mu kiganiro tuzumva kuko tuzifite ariko umuntu ashobora kuvuga tereka harimbo gato yenda nk'imwe muri zo inkuru muri zo n'ibyiza by'u Rwanda zitungwamo nkuru hariya niko bavuga nkeka mu ndirimbo zawe hari igihe wa mugani nubwo ariyo ya mbere sinzi niba ari nayo hari indirimbo wumva niyo nahimbye mbere ko siyo nahereho birebye indirimbo iriya ndavuga hari indirimbo kwa kundi bavuga ngo yubakiye umuntu izina ukumva mbese abantu barayikunze kurusha izindi nubwo abantu bagira indirimbo zose bakazigira ariko ugasanga ibaye nka nyina wazo nayo nge nibaza ko iriya nkubwiriya ingizo za jariyo ya banguriya bimburiye izindi kuko urumva yaje igihe kigeze sinzi ukuntu byaje bituruka no ku mpamvu sinzi ibintu nari mbonye urumva ko nirwaga ndeba amakuru nyine ndeba uko hano bimeze kuko urumva wenda hari abantu bari nanjye mu bagiye kera nari ndimo ariko nkubwiye ko najyaga nyaruka bivuge rero ngo najyaga nya nkabona Saint-André nkaba ndahamenye nkabona Sonatube nkaba ndahamenye nkabona ibirimo kuhabera rero izamarere nayirimbye biturutse ku mpamvu uwo munsi mbona ikintu nabonye mpita nyihimba ako kanya nyiriya ngizo zaje urumva nuko reka tujye turirimba ho gakeya wenda kugira ngo wenda kuri buri imwe tugerageze ngizo zaje ngizo zaje zo kazane izaba ngizo zaje izamarere kigali zaraye zitashye
tahonyi bivuga nyambabwira ko zije mwababishamwe ngizo saje izuba riva ku mugaragaro ngizo saje ngizo saje ngizo saje zokasane ngizo saje nsamare Yo ni ngizo zaje. Kabaho ngirimbe ibyiza by'u Rwanda. Eh nawe yagize imijwi n'ibigora mabihangana bakunze umwana. Rekansingiza urwa mbyahema. Rwanda rwiza Rwanda rw'imisozi. Urwanda rwacu rw'ibiyaga ntibirunga ibihiriza woroye nimwumve ibyiza by'u Rwanda mama kibiyaga byiza by'iwacu mama hari ikivuna cyohawe Muhazi yo muganza ibuganzi burera abana yehe nimwumve ibyiza by'u Rwanda shenge indirimbo urayirimba nkahita numva ko ari nyiringanzo nahuye nawe nyora mukabuze mu mpyango nyine ariko n'izindi cyangwa tu ndirimbe we sinzi ndirimbe naho wenda twarimbaho gatoya wenda tukakorera ndirimbe ndirimbe ma ndirimbe ndirimbe ndate nogeze zamareri ntabikangwa zaje izaje sinabika ngo ntizikangwa nabwa abuganga bwo muri byahabishanga ndirimbe ndirimbe ma no ndirimbe ndirimbe ma ndirimbe ndirimbe nate noje ziza mareri ntabikangozaje ndirimbe ndirimbe ma Ndirimbe ndate noje zizamare ntabikangwa zaje Iza je sinabikangwa ntizikangwa na wa sinabikangwa ntizikangwa na za nyamaswa zo muri rya shyamba kigabiro izaje sinabikangwa ntizikangwa no rwa buganga bwo muri bya bishanga ndirimbe ndirimbe ma ndate noje ziza mareri ntabikangwa zaje nimuze bakobwa nimuze bahungu nimuze dutarame twogeze za ntwari z'abakobwa beza b'inkotanyi idutaramire za ntwari z'abakobwa beza basa n'inyana nziza zo mu rukurema ndirimbe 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 ndate noje ziza mareri ntabikangwa zaje mana yanjye mana yanjye mana yanjye urumva ni ijwi riracyari umwimerere
ndagira ngo tugende wenda dusatira no kumusozo w'ikiganiro cyacu kugira ngo tukureke uje mu zindi gahunda ntabwo uje ugera hano ugasanga abantu bari kuri imbi ndirimbo zawe ubatana kuzi henshi cyane na n'igisi kubandi kugisenya haryo hariya kumazepfu uzikwara amatorero menshi abahari nuko nyine numva baririmbye ibyiza by'u Rwanda harahandi hantu nigize kujya mu cyunamo numva baririmbye yayindi yari yavuga za Nyarurama iwacu na Rwampara ariko ntabwo bari bazi ko ari zanjye kandi sinigize mbabwira ko ari njyewe ariko nabarate nanjye njya mu ndirimbo nibyo nakubwiraga rwari giye twumva indirimbo ariko nda hari no mucyunamo ntabwo icyo giye uwumva ko ufite umwanya wo kumva ngo uriya n'umwari fane ariko icyo giye nararirimbye ninjira mu ndirimbo ko niyange ifite amateka yayo nange ndaririmba ariko twarinze turangiza iyo ndirimbo tubaho turi nta muntu n'umwe wigeze agira icyo yimenyera nange rero nabyo navuze ni kwa kundi abantu batamiye isura y'umuntu wumva nk'akayirebwa we Cecile baramuzi anahari byonyine bahita bavuga bati nguriya Cecile urumva nge rero nabwo bashobora kuvuga nguriya n'umwari fane kuko nta hantu mu by'ukuri usibye imbisirika turi kera nigize kuba hari ikinyamakuru hano cyitwa ntabwo cyitwaga ingaboko yego hari iki ndumva cyo narakigiyemo ndumva naragiye mu museso ndumva naragiye mu ikinyamateka no rwose sinzi kuvuga amafuta ariko naho nagiyemo hari ikindi hano kivuga icyongereza ntabwo nibuka n'iki the new times okay naho nigize kuba naciyemo ariko ibyo byose nta video nta urumva ushobora no kubona amafoto ariko gusa abantu b'inzobe ni benshi muri uyu mujyi n'ababimenya urumva ni ibyo ngibyo ariko hari ahantu ushobora nko kujya nyine nkasanga bari mu ndirimbo zanjye biterwa n'ukuntu bimeze hari igihe nyine ninjiramo nkaririmba hari n'igihe ntabikora ariko nkicara nkazumva nka buri ibyiza by'u Rwanda nibyo nayikoze ariko nimpamvu nongere mbivuge ni indirimbo numva nanjye nkayikunda kandi ari njye wayiririmbye ndayumva nkumva ni indirimbo peni n'izindi yego nibyo nk'iyo ngiyo y'icyunamo nashatse kubabwira ko ari njye uko numvaga umunsi duhuje mateka turi ahantu nanjye nagiye kubera izo mpamvu ariko numva atari buriya buri kintu kiba gifite umwanya wacyo ndeba kuvanga ibyo bintu hari abantu mbona barira mbona ibyo kujya kuvuga rero ngo njyewe umwari numva rwose nta mpamvu n'imwe icyangombwa urabona ko ubutumwa bwatambutse kuko nta kuntu bayiririmba batari ngo bayiririmbe uwo munsi badafite icyo bumva ibabwiye nabo hari uretse wenda aho ngaho urumva bwo byari ngombwa kutivuga nta hantu urajya wenda ukabona bari kukurimbira indirimbo yawe wenda bakabanayirimba nabi cyangwa kutayi ntibigushimishe kenshi cyane kenshi byambaye ariko nkabyihorera ari nko mu makwe umuntu ari naho hari naho nigize ahubwo kujya noneho reka wumve ikintu ahubwo kindi simvuga ko ari byo bimbuza kuririmba ariko hari ibintu nyine bitari bizima hari nk'ahantu nigize kujya turi buririmbe si byo zikuye muri buririmbe twabyita umwitozo repetition tujya mu myitozo ariko nkitangira gutera igitero mu baririmbyi barawe nyine nabo bari bajye muri icyo gitaramo arambwira ati ariko ntabwo iyo ndirimbo uri buririmbe kuko niyo tuzafunguza igitaramo twebwe yawe ya yari iyihe ndirimbo ibyiza by'u Rwanda bakubwiye ko wowe utari buririmbe uri nyirayo icyo ni ikintu rwose cyabaye urumva ntabwo nabwira abanyamakuru ikintu kitambaye babizi ko ari yawe none se batabimenya ariko barambwiye bati nyamuneka iyo niyo tuzaseruka mbese kwinjira mu gitaramo niyo bazinjirana none ubwo ubwo nababwiye ko swati ndayireka nabo bayireke cyangwa ndayiririmba kuko ntabwo nakwicara hariya ngo umuririmbe ntahari rwose mana nta nishema kuri njye rwose ko baririmba indirimbo zanjye kenshi murazumva hirya no hino suko navuye mu gihugu suko ntahari suko nibaza ko nagifite iryo jwi ryo kuririmba ariko buriya bafite ukuntu baca umugani mu kinyarwanda urakizi kutatumiye yitwaza intebe
ntabwo urunza je nitwaze nebure baranambaze baranambaze ibintu byo mu mugongo ni operasi ikomeye ngo nge uranirwa nitwaje agatebe njya kuririmba ntatumwe ntabwo byashoboka rwose cinji byo abakunda indimbo zanje babyumve ntabwo nabimye ico bakunda nuko ndese ntabwo nzi ukuntu nabona mbikubwira impamvu ni iyihe kuki abantu batantumira kuki bumva ko najya hano batiyo ndirimbo uramenye ntabwo ari wowe uririmbe ni ibintu biba bikubaye ntabwo wabona uko bisobanura reka tugere ku musozo w'ikiganiro cyacu ni nk'ubuhe butumwa waha wenda abantu bakunze inganzo yawe bakina ikunda kuko umuntu akunda indirimbo y'umuntu ukamara n'imyaka 30 karinda usaza ukundi ndirimbo y'umuntu ni ubuhe butumwa baha mubyeyi ni ubutumwa nabaha deja nubwo niyo deja imbabare ntabwo ari ngombwa ubutumwa nabaha njyewe ni ukuvuga ko buri umuhanzi uwo ari we wese ntihazagira ubabeshya ko atari ko bimeze n'izo soni nkubwirangira zo kujya kuri iyo sene ariko iyo ngiye ahantu nkumva abantu bose bamirira abatumwa rifane binkora ahantu nibo rero baba deja barampaye gukunda indirimbo zanjye bagakunda iryo jwi ryanjye bagakunda indirimbo zanjye ubutumwa nabaha nuko nabashimiye kandi rero ntabwo nababanye gito mu by'ukuri ngo nabimye icyo bakunze kuko nibyo ngerageza gusobanurira abantu byaranabaye nagiye ahantu bahora baririmba indirimbo zanjye baziririmba kuwa gatanu no kuwa gatandatu ariko sinzi umuntu wandabutswe aravuga ati koko ariko naragiye mfashe imikoro abantu bose bariyamirira batumwa rifani yaje ibyo nabwiye abo bantu ni mwabibonye kenshi abantu bakunda indirimbo ariko na nyira ibifite bayiturukira ku mizi ni ukuvuga abakunzi ntabwo ari indirimbo gusa n'umwari fani niwe bashaka niyo ndirimbo ye nyiringanzo nagiye mu bitari byo nyiringanzo byumvikane do barashaka nyiringanzo sibyo ubutumwa nabaha rero sinababanye gito sinabimye nuko gusa hagiye haba ibintu nk'ibyo byinshi ariko ngo nawe uvuma ritararenga bangaye gutindana bazangaye guhera hari igihe bazagira gutya Imana ibidushoboje bakabona mbaza ni ibintu kandi biryoshye ku ndirimbo zo zirahari pe turagushimiye namwe ndabashimiye kandi buriya uzanatubwira Robert udatsimburwa nawe azatwemera duhe ikiganiro kuko uruhare rwe mu muziki w'u Rwanda ni ntagereranywa n'impamvu rwose mu mushatse ntabwo yababurira umwanya kuko nawe ni ibintu ashyigikira ateza imbere nk'uko ateza imbere byinshi ari urwo rurimi ari uwo muco nk'ubu sindamwumva havuga ngo numva gipfuga ari ibintu agenshyiramo nk'agafaransa ntabyo uramwumvaho ndeka muvugira atanazi niba avuze igifaransa ni igifaransa niba ari ikinyarwanda ni ikinyarwanda niba ari icyongereza ni icyongereza niba ari bya biforoma avuga ni biforoma urumva rero ntagobeka nabyo ni nk'ibyo ngibyo ni rudatsimburwa koko niko nabivuga kuko n'umwana uzi ikinyarwanda kuko yagize iyo mana nawe yo kugira ababyeyi bakunda umuco bawumwigishe kuko ntabwo ushobora kuvuka ngo uyige umuco wenyine ntabwo bishoboka urabibona hano ushobora kumva nk'umuntu avuga nk'ikintu ntabwo wenda mvuze ko sinjya menya uko mvuga ibintu burya nkunda kwitangira kwiramira utabivuga nabi nyakugira Imana rwose ukumva nk'umuntu avuze ikintu ariko mu magambo yavuze harimo wenda niba ari na disikuru atanze muri icyo kintu rero yavuze ukajya kumva ikintu wumvisemo ni igiki harimo ibifaransa nk'ibyo nagiye nshyiramo cyangwa akavuga ibintu mu mazina y'urundi rurimi rutari ikinyarwanda kandi udiskuye ari mu kinyarwanda kiro ni ikintu nyine dufite ikibazo kandi aba bana bacu babyiruka batagombye kugwamo kuko urumva ntabwo bishoboka nibyo kwasanga umwana wavukiye hanze arakubwira ikinyarwanda kandi ntacyo mbigishije kuko hari abenshi mubona bavuye hanze ariko kugira cyo akavuga ikinyarwanda pe ndiye kamere kuri uwo rudasimburwa mbese vuka no kumwera ariko nanjye ubwanjye afite ukuntu ajya mbwira ati isi icyo kintu ubuze ubwo ngubwo ni uko nk'uko bakita agukosora mu kinyarwanda kandi cyane rwose pe nongere mbisubiremo urumva kandi na papa we yarakivuga urumva ni abantu b'umuco ni ukuvuga rero buriya umuntu ntabwo kwiga birangira
shaka kwiga buri munsi ufite akunguka buri munsi ufite icyunguka sibyo cyo rwose abantu ngiye sinaheze nuko mu buzima hari ugenda ukagira umuhanda urambuye ubundi ugahura n'amakorosi ubundi ugahura n'imisozi udashoboye no kubibaho ariko ibyo ni ibintu bibaho niba batambona mu bitaramo none uko ko nge numva ngo kuri stade habaye igitaramo nitomire nge yo oya no habwo bibaho nawo byabaye nongere mu mugani singe wabukiye mu kinyarwanda biri ngo utatumeye yitwaza intebe kandi aho mvuka nawo nkomoka nagerageje kwasobanura ndumva nta muntu wagomba kwitwa ndumva nawe ko nawe ari kwitwaza intebe ari hari ahantu navuye nta muvumba wavutse wakagira abana urakoze cyane reka tugushimire mama yeah, kandi imana ikomeze kubarinda namwe kandi mukomeze kugira impagarike n'ubugingo murakoze cyane yego muramuke kandi namwe muramukikana imana ibarinde ngiye namwe Nyiringanzo n'umwanya mwiza wo kuvuga amateka y'imbitse y'abahanzi bo hambere dusigasira ibyo basize kugira ngo bitazimira yemwe mwe mubitse ubwenge nimuhaguruke mumurike inzira iboneye abahanzi bo hambere nibubahwe bahabwa agaciro Sinzongera kubona ibyejo kuko ntabwo bizagaruka.